ze kanigwikaze kuri Viama Media makuru atarukanye mbaje n'ubizaho amakuru agenda avugwa hirya no hino ku isi rwose uyu munsi rero ni inkuru idasanzwe ni inkuru y'urupfu rudasanzwe rwose n'umuntu ukomeye mu gihugu cy'u Rwanda rwose by'umwihariko muri Kiliziya Gatulika mu Rwanda ndetse no ku isi hose muri rusange yaje rero kuba yitaba Imana kuri igicamunsi rwose ese mama bijya bimeze bite byifashe bite kura subscribe hano kuri Viama Media hanyuma nanjye nyine nze mucukumburira amakuru meza cyane kandi amakuru atangaje cyane inkuru y'incamugongo rero yaje gusakara muri iki gicamunsi cy'umugoroba nyine tariki ya 12 nyine aho Musenyeri Simon Habyarimana ubwo cyane mu diocese Gatulika ya Ruhengeri rwose itabye Imana kwa kabiri tariki ya 11 Mata 2023 nyine aho yaguye mu gihugu cy'Ubutaliyani rwose Habyarimana Simon yahawe izina ry'icyubahiro rya Musenyeri nyuma yuko nyine abaye igisonga cy'umwepiskopi muri diocese ya Ruhengeri mbere y'umwaka 1994 aho nyine kuva muri uwo mwaka nyine yakomereje ubutumwa bwe mu mahanga akaba nyine yitabye Imana mu gihugu cy'Ubutaliyani rwose ariho yararherereye uyu munsi wa none kiranga abazi bya Kiliziya kiranga murabizi yuko i Roma mu Butaliyani ariho nyine hari igicaro gikuru cya Kiliziya Gatulika ku isi muri rusange amakuru amenyekanye ko uyu umugabo wa 3 nyine tariki ya 12 Mata 2023 nyine mu butumwa bwakomeje nyine kugaragara ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye bwifuriza Musenyeri Habyarimana iruko ridashira rwose namakuru yahise nyine atandukanye nyine uzwa n'ubuyobozi bwa Kiliziya Gatulika rwose aya makuru nyine yaje gutangazwa n'ubuyobozi bwa Kiliziya Gatulika mu Rwanda kurupfu rwa Musenyeri Habyarimana ariko nyine ku makuru agera kuri Kigali Today dukesha inkuru nyine ava muri bamwe ba Kristo ba Kiliziya Gatulika umuzi aremeza ko nyine yitabye Imana rwose Radio Maria Rwanda gitangaza amakuru cya Kiliziya mu Rwanda yakemeje ko aya makuru aho ku rubuga rwawe nyine rwa Twitter nyine hari ukuri yaretse ubutumwa bugira buti Musenyeri Simon Habyarimana wa diocese ya Ruhengeri rwose yitabye Imana kuwa kabiri tariki ya 11 Mata 2023 nyine yaguye mu gihugu cy'Ubutaliyani hakaba ata abarutse nyine afite imyaka 73 y'amavuko rwose avuka muri paruwasi ya Nemba akaba yaramaze imyaka isaga 48 ari umusaseridoti mu radio Maria Rwanda yakomeje igira iti rwose Musenyeri Simon Habyarimana yakoze imirimo itandukanye muri diocese ya Ruhengeri aho nyine yanabaye igisonga cy'umwepiskopi Musenyeri Habyarimana nyine wari ufite imyaka 73 y'amavuko rwose yahawe ubupadiri mwaka 1973 rwose niho nyine uyu Musenyeri Habyarimana Simon yaje kuba yahabwa ubupadiri rwose aza gutangira nyine imirimo yo kuba yarihaye Imana nkuko rero nkamubwire ngo uyu Musenyeri rwose Imana imuhe iruhuko ridashira rest in paradise rest in peace rwose witangiye benshi wabohoye imitima ya benshi burayikijije waduhaye ijambo ry'Imana nawe rwose Musenyeri Simon Habyarimana uruhukira mu mahoro abakunzi ba Viama Media niko barimo barakwifuriza ati rwose uruhukire mu mahoro nkuko rero kora subscribe hano kuri Viama Media nugende kosa polisi y'u Rwanda nyine yemeje guhagana n'abajura bitwaza intwaro ese mama amenye iby'umujura warashwe rwose umujura warashwe hagana mu masaha 8 z'ijoro mu munsi mu minsi ingahe yashize ese wamenye iby'abandi bajura benshi cyane batandukanye mu iyo y'umusore wafatanywe televiziyo 13 aho n'ahandi ni hano mu Rwanda n'ahandi umvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera avuga ko polisi y'u Rwanda yafashe nyine
inshinga mpazi komeye zugwashya Burundi bakoresha intwaro gakondo mu bujura bugaragara bakisha nyina abaturage ngo bakabaka ibyangombwa byabo avuga bati nyina ibigombwa byose bigomba gucika Burundi bigacika Burundi bikava mu gihugu cy'u Rwanda ibisipi kabera nyina bitangaje nyuma yuko nyine abaturage hirya no hino ngo mu gihugu bavuga ko bahangayikishijwe n'ikibazo cy'ubujura bakajije umurego nyina babikora hari inabitwaza intwaro gakondo bakiba nyine bakanahitana ubuzima bw'abantu rwose agira ati abaturage nyine turabahamariza nyine turabahumuriza polisi irahari icyo ikeneye namakuru turasaba nyine abaturage kuduha amakuru aho bakeka nyine hose haba hari ubujura nyine ndetse n'uwo babonye witwaza intwaro zaba gakondo n'izindi bakatubwira rwose sipikabera avuga ko polisi yafashe ingamba ishyiraho nyine n'uburyo izajya ifatamo abajura avuga ko bakwiye nyine kumenya ko nyine nta mwanya bafite muri uru Rwanda gukora nyine ibikorwa by'ubujura barangiza bagahitana n'ubuzima bw'abantu uko nyine bakwiye kumenya ko bakwiba nyine no kwigabiza ibintu by'undi muntu bihanwa n'amategeko rwose ati yo rero bigaragara ko hari nibikangisho nyine bitwaje urumva nyine ko biba bikomeye amategeko aguha ibihano biremereye cyane bamwe mu baturage baherutse kwibwa harimo nyine kwizera Abuduru umurenge wa Rwezamenyo mu mujyi wa Kigali mu masasta z'ijoro rwose ryo mu kuwa mbere tariki ya 10/2023 abajura binjiye iwe mu gipangu bica idirishya bakoresheje ibyuma bamutwara ibyo yari afite mu nzu byose ati nyine barinjiye banyica banyiba nyine amafaranga angana n'ibihumbi 300 n'imiguru 15 y'inkweto banyiba n'amapantaro yo mu bwoko bwanshi ni 23 navuga ko ari amahirwe nagize kuko nyine iyo nza kubakurikira bari kunyica kuko nyine bari benshi cyane rwose mu karere ka Nyamasheke abaturage bo mu murenge wa Nyakarengera ukarengera rwose akagari ka Menyezi baherutse gufatwa icyemezo bavanaho ubuyobozi bw'umudugudu wabo nyine wa Nyagafunzo nyuma yo kubakekaho nyine gukingira ikibaba abajura bamaze igihe babiba rwose bikaza gukirwa n'ubujura bwakozwe mu ijoro ryo kuwa gatanu w'icyumweru gishize hanabutobowe inzu eshatu z'ubucuruzi nyine muri uyu mudugudu bikaza nyine kumenyekana ko mu bakoze ubwo bujura nyine harimo n'abanyirondo rwose muri rusange rwose ati n'abajura b'abanyirondo rwose bari barimo rwose urumva ko ibintu byari bimeze nabi cyane ngari nguko rero urumva ko ari ibintu biba bidasanzwe mu bujura hirya no hino ko bugenda bafata indi ntera urumva ko ari ibintu bimeze